Musoje imyitozo ku munsi w'ejo mufite umukino w'igicuti imyitozo yagenze gute mwiteguye mute? Imyitozo yagenze neza twiteguye neza kandi group imeze neza. Tuba kuri bwanje twiteguye neza twiteguye gutanga ibyishimo hamwe n'Imana bizagenda neza. Hanyuma nka ekipe nationale kuzakina n'ikipe nka Kerebe muri Congo mu witeguye gute mutoza abasabye kwitwara gute? Ni kwitegura nk'izindi matchs zo kumana match ibaho ni gutegura match nk'izindi zose so ku bwacu twiteguye gutanga imbaraga zacu zose kugira ngo tubone intsinzi so kumwanya kwako match ni match kandi na match mikari ibaho. Amaze iminsi cy'umweru kirenga mukorana imyitozo n'abandi bakinnyi bashyashya binjiye mu ikipe muri kubafasha kwinjira mu ikipe gute n'abakinnyi babonye gute? Ubusanzwe muri ekipe umukinnyi wese uje turamufasha tukamwakira neza akisanzura ku bandi akisanga muri ekipe so kubwanya bako n'abakinnyi beza baje muri groupe nziza kandi n'abakinnyi bafite talent bafite urwego rubagaragaza rwiza sinabwo kubwanjye mu gihe kiri imbere azadufasha. Hanyuma Kevin muri ino minsi wahinduye ikipe mu ikipe nshya shampiyona nshya bihagaze gute? Bihagaze neza cyane statistike ni nziza so ndashima Imana pe kuko meze neza cyane.